Umwana babyara umwe aba agomba kurya wenyine, wumvishije? Kuko aba ari umwe. Igisheke ni nanjye wakikugurira. Iki gisheke ni ngewe wakagombye kukikugurira. Ubwo zana n'aka ngaka manze nkakongora. Oya, windira igisheke shwi. Iyo iki gisheke niguriye se ushaka no kundira icyanjye? Kare ngo waki ngo wakigose. Ntakiguze. Ayi wowe uwo umenyera ntabwo umunsi n'undi munsi uzagerageza kunyinira. Shumi yanjye, ushobora kunyinisha ku gisheke cyanjye niguriye amafaranga tugaserera. Wari icyawe nanjye nkarya icyanjye, maze ubundi tukabona umutuzo, wumvishije? Wagatuza utuza muri we sewe. Ubwo urumva ari njye ubwiye gutyo, ushobora kumbwira utyo sinzongeye no kukugurira igisheke n'umunsi n'umwe. We, ntukanyinishe we. Ndagukinisha se nkubonyemo agatuni, nkubonye igipupe cy'abana? Muri byose nkubonye iki ku buryo ngukinisha? Uruzemba nagukinishaga uri ipupe cyangwa uri ibono? Washa nawe utane n'ibona ngo ndagukinisha. Waba ukinisha mama wawe cyangwa papa wawe, ibyo ntabwo ngitaye. Ubwo reka nirire igisheke nkureke we, kuko ubonye ubwo se ubonye ndi igikinisho cyangwa ubonye ndi ifoto? Hitamo muri icyo ngicyo ubanze umbwire. Urenze no kuba ipupe, ahubwo urenze n'icyo ngicyo, icyo gikinisho cyawe. Uriya si chéri wawe? Uriya chéri wanjye. Agufasha uri kurya igisheke. Karabaye karabaye, ye baba we, dore nguriya we namanywa ari kuyakaraga. Njye Kitariwe birancanze. neza koko. Ni chéri wawe. Reka nirije cy'umwana w'umunyarwanda mureke ntabwo mufashije. Fasha. Babarira wari watinye, wari watinye. Ni imbabazi musabye njye. Imbabazi ziba kwa muganga we. Umbonyemo Sibwo dogiteri? wamfashije. Umbonyemo nurse? Sibwo wamfashije. Umbonyemo umuforomokazi cyangwa Igisheke umuganga reka tange. cyangwa nashaka guseka ubwo nazi no kuguseka. Reka nirire igisheke. Musabye, nishaka umbwire ngupfukamire, ariko mbabarira. Upfukamire? Mbonyemo Imana, mbonyemo Imana cyangwa mbonyemo Nubwo Yesu? utari Imana, ariko njyewe Hapfukamirwa icyo mubwira cyo- Uwiteka gusa. Kare kose kutari wampfukamira, dore nguriya araje. Ni ibyawe, ni izawe. Eh, chéri, uraho neza? Yo, mubera chéri, ntabwo twari duherukanye sa. Oya. Chéri, amakuru? Abazungu bajya bambwira ko batagira ibisheke. Mubabuze. Oya. None se wakamaye ndaruka cyane, wamaye ndaruka. Cyokoza kaka nibuke mubwire nkaguhe. Twebwe ntabwo tujya tujya imitwe. Urabona nakwanga. Oya oya. Kurira. Kiriya ni uriya mutipe waruki. Siko kataje kunsuza kariya gatete ngo nabone ko. Ukuntu gateye da. Eh, sister. Chéri, ntugasuhuze abantu barira mu muhanda ibisheke. Ntabwo namusuhuza. Ibyo bintu. Uyu nguyu yari yakaba umusore cyangwa ugendana n'abana? Oya, nanjye simbizi, nanjye duhuriye mu nzira gutya ngo ni inshuti yanjye. Reba umuntu w'umugabo ufite ibisheke bingahe mu ntoki. Do, Ngiye ngo musuhuze. Mbino Si ufite chéri n'umuhungu mugendana? Nanjye abimbwira gutyo gusa, njya mbyumva uko byumva uko, ntabwo mbizi. Barambwiye ngo abazungu ntabwo mujya murya ibisheke. None se wakimaye Reka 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 reka. ndaruka? None se wakimaye ndaruka? Chéri, reka nkubwire ute, nimba kwimya igisheke mwihorere tugende nzakugurira icyanjye. Uzamugorera icyawe ngo ni ka Melody. We Melody ntacyo wamugurira. Reka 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 reka, igisheke. Ntakimugurira wambwa we. Umva, ubunyunyusi ni Undusha amafaranga. butamu. Wamusenze. Amafaranga mfite se ufite aya se ko ndi ku gisheke ntukije? Nta n'isoni. Chéri, ubundi akagahungu kitwa ngo iki? Ngo bakita ngo manwerera, ngo ni akamarine ngo ka Nyabugogo. Chéri n'akamarine. Niko wakamarine muri bene wanyu wa gicucu. Njyewe uratinya ukanyita marine? Eh sha, ubwo umuntu w'umugabo wabaye marine, sibwo mbaye marine sha, kandi shige twanagisangiraga ubugabo bw'ubuga gusa. Uriya muntu wakwemereye igisheke mukatire tugende mukorere ibirenze, sibyo chéri? Rukara wanjye, twigende. Ukaraga inyama ziko urebye ugasanga ngende rukara wawe wambobowe. Nicyo wamurese kwirirwa unyita ngo ndi rukara. Va mu nzira, nzabona ba rukara banjye. Nuko mada nuko mbwiye byihorere, ndaza kukwiga.